burya agahinda mwumva ntikica ubwo kagira mubi cyane cyane iyo kava ku bana no kuwo mwaba babyaranye. Baragurutse hari mu gitondo bava i Kigali bajya ku Gisenyi, nari nanze yuko tujyana ngira ngo nzabayishire. Mwana mutoya arira cyane ati mama ntabwo asigara, abakuru bombi baramuhojeje bati turabanguka tumusange. Burya agahinda mwumva ntikica ubwo kagira mubi cyane cyane iyo kava ku bana no kuwo mwaba babyaranye. Nari nateguye impombe isukuye nshyira mu gakangara gatatse, umugabo wanjye nturamenya abana inzara ntibice muri kumwe, kandi nawe ntugire inyota nashyizemo akayo gukunda. Ejo nimugaruka muzasanga uruhisho rwiza mbamaroga. Burya agahinda mwumva ntikica ubwo kagira mubi cyane cyane iyo kava ku bana no kuwo mwaba babyaranye. Ibirezi byanjye byarenze mirora biseka byose byishimye, nkiva ku irembo ngarutse mu rugo agahinda karanga karanyica. Negura uruhisho rw'amarira anyuranye ngo nibaza bazishime, naruhishe cyane ngo bazarushake nabyo bibi bindi ibyishimo. Burya agahinda mwumva ntikica ubwo kagira mubi cyane cyane iyo kava ku bana no kuwo mwaba babyaranye. Bwamaze kwira iravuga izina ryanjye ryumvamo, umutima wanjye nkumva urakubita ariko ntazi icyo wavuze. Umugorozi utuye aho hafi ahinguka asesa amarira, nanjye mubonye mbura icyo mubwira ikiniga cyanze iby'umuhogo. Burya agahinda mwumva ntikica ubwo kagira mubi cyane cyane iyo kava ku bana no kuwo mwaba babyaranye.
umugabo wawe n'abana bose Imana ibahamagaye mu mwanya ivatiri kamyo yayikubise